Akaduha umeze bite? Umeze bite se? Uri kumbwira umeze bite? Ntuzi ko amafaranga yabuze? Uri muri ino karitsiye uri kwigendamo buri gihe, ntabwo wandangira ahantu hari cyane kimeze neza, ntabwo nkawe ukuntu nigenza. Ikihono kibiki? Nyine ivi na ivi, nkawe ukuntu nigenza nawe. Ikihono cyo kugira ivi na ivi. Icyo cyo ntakikurangira kabisa. Nimba uzi aho hantu hari icyo cyana, nanjye nahita ngutamo akantu nyine, we tugende tu. Ntari ubwo kugira ngo kwereke. Ariko se mwana, ubundi cyane ugiye kundangira, uri ready neza, ukizi neza? Neza, gifite n'amannyo, kimeze neza. Urabizi mwana, ntabwo njye njya nisondekora. Icyo cyana kimeze neza, ibyo ku bosi wanjye uragishima kandi urareba gifite n'amannyo, kimeze neza cyane. Rero njye ntabwo nisondeka, ntabwo bishoboka. Nshaka umukobwa ufite amannyo, ufite inyuma y'abantu, ufite mu gikari. Byose arabifite uwo mukobwa, kandi narakwerekana igisupusupu ukuntu ameze neza. Nahita nkugurana akantu ubone ko gutwaye. Hari bosi wanjye. Nshinze kugerayo, ni hano hafi si ubu? Ni hafi tugiye kugerayo. Social media anymore. Ibyo narabihaze ugiye ngo naramuhaze rwose, abamuye amafaranga menshi cyane, mbese umva byararangiye nyine. Ntabwo ubizi wowe, ehe, ntabyo uzi. Umva nyine tunsigaye mfite ikindi kimapu nyine gikaze gitanga ku mafaranga menshi cyane. Komera cyane mwabona. Ndakomeye cyane, ndakomeye cyane. Nari nkuzaniye umuntu bamusubize nawe murebe ukuntu mwagira. Mbaho rero, nari nkuzaniye umuntu ngo mukorere ivi na ivi, nkuzaniye umuntu kwaje kuri ivi na ivi. Uyu se afite amafaranga ubu se arimo ra? Ubamo gusa njyewe ubundi nagushizemo imvune, amafaranga ayo ari yo yose ushaka ndayaguha. Ehe, ndaba Uboneka nze ndaranga. Ubundi ujye kugatora rero. Bimeze bite n'igiti mwana wanjye? Kujya kwicara se mba nicaye. I don't want Buriya peace. rero mwana n'igiti mwana wanjye, mbe kurangira cya kijyamo kinini, mbe kukirangira indaya. I want problems always. None se ko nacumye nta mafaranga nta n'akazi, banyirangirira ra? Twe twabuze n'uwo muntu ucira umuntu atubonye itema. Ibyo ducira se mwana nanjye, mwana nibyo ndi kubaza, ukuntu turabaho mwizi minsi, ukuntu amafaranga yabuze. None se ubu tubigenjeje gutera? Ko rero umenye hari abasore nta mafaranga tugira. Ibiceri byarabuze, n'uwanjye ari kubona ico namwica. Ah, urazi mva mani, tugiye tuje kwiba kwa rugo mwana, usiko hari ibyo mwana. Iyo turu yaba yo mwana twogere, nabonye nta n'umuntu uriyo. Reka mwana wanjye. Mva rero wacana umupira murabubure mwana, sibyo? Rero mu gutumye bamfata mwana, turapfa mwana, urabizi bwa ubusa kubwa bugenda gahoro gahoro. Numva rero baradufata. Twagiye mwana, ubundi ni neza mwana, twagiye tugeze. Mwiriwe. Muraho neza, muraho neza mahanura. Twagiye gira gira. I don't need social media anymore. Rene we. Komera. Nanje naje. Ico.